Haleluya, haleluya. Ngiye kubona umwanya kugira ngo twige nanone ijambo ry'Imana kandi ritumurikire kuko niwo mucyo wacu. Muri kumwe na Pastor Dr. GAKWAYA Emmanuel. Tugiye gusangira ijambo riri mu rwandiko rwa mbere rwa Yohana, igice cya 2, umurongo wa 15 n'uwa 16. Turasoma ngo ntimugakunde iby'isi cyangwa ibiri mu isi. Umuntu nakunda iby'isi, gukunda Data wa twese ntikuba kuri, muri we, kuko ikiri mu isi cyose ari irari ry'umubiri, ari n'irari ry'amaso, cyangwa kwibona kubw'ubugingo budaturuka kuri Data wa twese, ahubwo bituruka mu isi. Amen. Hano turabona neza, turasobanukirwa neza ibijyanye n'isi n'ibiri mu isi, ndetse n'ibyo tugomba guhanga amaso buri gihe. Niba uri umwana w'Imana waravutse ubwa kabiri, ijambo rirakubwira ngo we gushyira umutima wawe ku bintu biri mu isi. Biri mu isi nibyo bidufasha gukora umurimo w'Imana. Turi mu isi kandi tugomba kubaho, ariko ntabwo bigomba uwo mwuka wabyo, ntabwo kugira umwuka wo gukunda iby'isi, iyo ngibyo wataye umurongo Imana igushakamo. Kuko ntimugakunde iby'isi. Kubera iki? Kubera ko nukunda iby'isi ntabwo ushobora gukunda Data. Kuko icyo ukunda, aho ubutunzi bwawe buri, niho ushyira umutima. Hano rero turabona neza yuko tujyanye n'inyigisho tuvuga muri iyi minsi, zitwumva muri iyi minsi, usanga benshi bashaka kudukundisha iby'isi kandi turi abashyitsi muri iyi si. Aho kugira ngo batubwire iby'Ijuru, aho kugira ngo batubwire aho turiho tugana, bashaka kudukundisha iby'isi. Ugasanga rero icyo ni ikibazo, ni inyigisho zigoretse zitari nziza. Tugomba gukoresha iby'isi tukamenya ko bidufasha gukora umurimo w'Imana, ariko ntabwo iby'isi ari byo bigiye kujya bidutegeka. Izo nyigisho rero muzazumva kenshi, kuko icyo hano tubona yuko kugira ngo duhamanye n'urukundo dufitiye Imana Data, aho kugira ngo dupfukamire ibitunezeza cyangwa ibinezeza umubiri, ari ubutunzi, ari icyubahiro byo muri iyi si y'icyaha, icyo gihe ntabwo twaba duhamanya n'urukundo dufitiye Imana. Birajyana na rwa rukundo twabonye yuko tugomba gukunda Imana Data n'umutima wacu wose, n'ubwenge bwacu bwose, n'ubugingo bwacu bwose, n'imbaraga zacu zose. Haleluya. Iryo ni ryo tegeko rya mbere, niko Yesu yatubwiye. Iyo rero ugiye gukunda noneho n'iby'isi, kandi ntawe ushobora kubangikanya abami babiri, ntabwo ushobora gukunda Imana ngo ukunde n'iby'isi. Aha ngaha tugomba kumva icyo tugomba gukora, kuko hari benshi batwigisha gukunda iby'isi kuruta uko twakunda iby'Ijuru. Aho kugira ngo duhugukire iby'Ubwami bw'Ijuru, usanga ahubwo aho kutuzana kuri Yesu Kristo, duhugukire iby'Ubwami bw'Ijuru cyangwa gukunda ubwami bw'Imana, usanga baduhugura gukunda ubwami bw'icyaha buyoborwa na Satani. Mu isi y'icyaha rero tugomba kumenya icyo tugomba gukora. Abatwigisha aba tugomba kumva aba ari bo, tukumva inyigisho batubwira ko atari izidukundisha iby'isi kuruta uko twakunda iby'Ijuru. Tugomba rero kugira indanga-gaciro z'Ijuru zikaturanga. Haleluya. Umwuka Wera akadutembamo. Umwuka rero w'Imana iyo akomeje kutugendamo, twamuretse kugira ngo aduhishurire neza aho tugana. Icyo gihe iyo tutamuretse ngo akomeze atuyobore, tuzayoba
kuko hari inyigisho nyinshi ziriho ziyobya abantu muri iki gihe, zibajyana mu gukunda iby'isi, abantu bigisha bashaka ubutunzi byanze bikunze, ukumva icyo bigisha ni ibijyanye n'ubutunzi kugira ngo ubahe uture. Gutura ntabwo turwanya gutura, ahubwo gutura bakubwira ngo baragukubira, ngo Imana iragukubira inshuro izi n'izi. Ibyo ngibyo ntabwo ari ko Imana ikora. Tugomba kumenya ko Imana ikora, ko Imana ikora mu buryo bwayo kandi uko ibishatse. Ntabwo umuntu abwira Imana ngo uyu nguyu atuye ibi ngibi ubikure inshuro izi n'izi. Ntabwo Imana ari ko ikora. Uwiteka rero aduhe gushishoza no kumenya neza ibyo twumva niba bitajyanye n'irari ry'abantu bashaka mbese kutujyana mu nyigisho zitari zo. Haleluya. Dushimire Imana yuko igiye gukomeza kubana na buri wese, kandi Umwuka Wera agiye kujya dusobanurira, tukumva icyo atubwira kugira ngo dushobore gukurikiza ibyo atubwiye. Uwiteka abahe amaso y'umutima, amaso y'ubwenge yo kumenya uwigisha uwo mwumva uwo ari we, ubaha inyigisho iyi n'iyi uwo ari we, kugira ngo mushobore kumenya niba ari umwigisha cyangwa umuvugabutumwa w'Imana, cyangwa niba ari umuvugabutumwa we ku giti cye, kuko hari abatatumiwe n'Imana muri ibi bihe. Hari abavugabutumwa b'ibinyoma, hari abahanuzi b'ibinyoma. Abo ngabo rero tugomba kubirinda kugira ngo tutaza kuyoba inzira igana mu bwami bw'Imana, kuko bigisha bigisha ibintu bigutera ubwoba, ukagira ngo nibo bashobora kuguha ubugingo buhoraho. Ubugingo buhoraho urabufite igihe wemeraga Umwami Yesu ko aba Umwami n'Umukiza wawe. Ukomeze rero kwezwa n'Umwuka, kandi Umwuka Wera akomeza kuyobore muri byose, mu izina rya Yesu. Amen, amen, amen.